Uzamubyarira. Yabimubwiriye he? Yabimubwiye se? Ubwo Twigeze nawe ufata amagambo ya duhurira he? Noheli nawe Oya, ariko ni ugashyira ukuvuga ngo tujye tuvugisha ukuri. Rata niba mwajyanaga Noheli ni nk'umugore, njyewe ntabwo nyita, njye nyita Noheli, mwita gore, gore gabo, gore. Njyewe ntabwo twagendanye umugore na gabo. Noheli nazo Ubaye twagenda ugendana na Noheli waba wataye umutwe. Ni umugore buriya. Noheli ni umugore mu bandi. Noheli ni umuntu uhimba ikintu kitanariho. Ni ukukubeshya ahubwo. Kimwe Dore nawe ujya uhimba. Mbwira ikintu nawe naraguhimbije. Iby'ejo bundi ngo twabahaye, ngo nimba ngo ari iki? Enye. Ngo bituma ngo batavuga. Iyi, oya, ntabwo Oya, warabihimbye. Bangura- Agiye guhaguruka. Umugeni azava muri mwe. Kristu Yesu akuzwe, amen, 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 amen. Kristu Yesu akuzwe, amen, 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 amen. Kristu Yesu akuzwe, nubwo buri umwe asigaye akinize. Mwami ntiyaduhubutse, ubu ari mu ijuru gutegura igihe. Ikindi muri make, bigenze bite? Ntabwo wamvuwe. Aka kanya Aka kanya hari Noheli twumvise. Tuba turi ku kibazo cya mukecuru kujya gusoma mukecuru. Niyo mpamvu bagiye kubona Mani telefone y'umugore wawe. Aramuhamagara avuga iti kandi twamaze gupanga kujya kwa mukecuru. Mugiye kugenda. Mani baravuga ngo nshaka kujya gute, ngo nkahamagara mushiki we ngo tukazajya hehe. Ntukavuge ngo ni ikibazo cya Noheli. Muri ibi turimo nta Noheli urimo, ntukanenye kuri Noheli, ni umuvandimwe. Reka mbikubwire, sibyo? Jewe ikintu ushaka.